nkibibona nahise numva nkubiswe n'inkuba ndavuga uti Imana yagira urugo nzarubamo nte, uru rugo nzarubamo nte ntarongorwa. Nicyo kintu cyese kinza mu mutwe umva Julie ndagira ngo ngere inama, sibyo, ndagira ngo ngere inama nk'umugore mugenzi wanjye, nk'umukobwa mugenzi wanjye, ninkubwira ngo mu rugo rwanjye ndaremerewe, urumva ndaremerewe, simbayo nk'abandi bagore, ninkubwira ngo mu rugo rwanjye nyine kubijyanye no mu buriri no gukora imibonano mpuzabitsina, Mana yanjye sinzi ukuntu nabigusobanurira. Umva uzi yuko nasanze umugabo wanjye nta gitsina agira. Navuga ngo kutagira igitsina ukagira ngo nyene no kugira ngo agatsina gato nta gitsina agira nyene. Reba urugero, ubundi uriya mushiri wanjye, uriya mugabo wanjye kuva kera, mane twakundanye imyaka ibiri yose yarinze shira gutya ataranyereka ubwambure bwe, mane tutaranaryamana na rimwe. Ariko ngewe nkavuga uti buriya wenda ko arigeze nigeze kujya kumusura icyo gihe tugiye kujyana ahantu, twari twirirwanye tugiye kujyana ahantu, tubibagomba ko tujye koga. Sheri nabwo tujye kogana, umuhungu yarankaniye arambwira uti sinshobora, jyamo woge nusohoka nanjye mujyeyo no gukwanjye. Mani noneho icyo gihe nakuyemo nigira koga ndamwihorera ndavuga se umuhungu ugira isoni. Ubwo nyuma birangiye mvayo ndaza nisiga, nyuma umuhungu nawe ajyayo. Ariko mani iyo bagagiye mu koga cyangwa kuri toilette yaradadiraga, urumva yaradadiraga urugi ukibaza ni iki ari guhesha. Bikancanga icyo gihe nkimajina nyine nkavuga uti ahari umugabo wanjye afite igitsina gito. Iyo ubonye umutipe afite isoni adashaka kukwereka ibintu bye, ikintu cya mbere ukeka afite igitsina gitoya, kubera yuko aricyo kintu nyine nkeka ko cyabatera ipfunwe. Naketse ko rero afite gato nyine cyane gatuma amwisha. Ubwo icyo gihe man yaradadiraga yabagiye muri toilette nkamubwirese shero buri guhisha iki, akambwira ngo mbabarire ugira ngo ndebe igihe kitaragera nkabyihorera. Urabona n'umwana nyine yari umwana wo mu bakire, bafite amafaranga, famiye ze ameze neza, nanjye yanshakiye akazi ndavuga gutuka kabisa reka nihangane ntegereze nzaba nkibona twarashatse. Umva even nuko ryamana niyo nagira gumushyi ukungana gute, je rero ambwira gute base mbwira ubundi buryo nagufashamo karangiza. Ariko kuryamana amahame yacu ntago bitwemerera, ntago naryamana nawe. Mani najyaga kumusura umushyi kukanyica mvake kandi ariko bikarangira nawe, ariko ntago nawe nyine yajyaga nkarisa cyane ngakiyogushe cyane kuko yabaga bizi neza ko tutari buryamane. Noneho sasa turahantu byaje kubera ikibazo. Umva twarakomeje turakondana, nyuma aza kwereka famiye ye ko afite umukobwa, nanjye nza kumwerekana. Mani narawe nimba ari ikintu nari mfitiye amatsiko. Urabona iyo ukondana n'umuntu ufite amatsiko yo kwibona nyine muri kumwe akuri ngo hejuru, ariko kurongora ufite amatsiko yo kubona nyine yuko ndabikora, ufite amatsiko yo kubona muri gukora urukundo, nabaga mfite amatsiko byahatari. Ubwo nyuma y'icyo gihe mani twarakomeje turabana turakondana, nyuma tuza gusezerana mu rukiko, nyuma dukorana mariage. Uwo munsi dukora mariage sasa ntibwashya kabereye, twakoze mariage birarangira. Umva ndikujya mubwira uti sheri uyu munsi ni njye nawe, nawe akambwira utumva iri joro kabisa ndayiguha pe. Bwarije sasa kubwo ubukwe buba burangiye nyine, hari abashyitsi, hari akavuyo, umva tunaniwe shaho tunaniwe. Umve ngo iryo joro nta nubwo twigeze turyamana, twaragiye nyinumva twatinze no kuryama, twaryamye nka saa saba duhita tugwa agacuho. Kandi urabizi iyo umuntu afite ubukwe mu gitondo Imana aba yazindutse byatari. Ubwo twaragiye rero tukikuza ku buriri duhita dusinzera. Ubwo sasa kwicura cyari icyo gihe cyo kubikora. Uko icyo gihe twaragiye tugeze ku buriri, umugabo yakuyemo ipantaro n'intoze n'ikote nyine n'ishati asigarana isengeri na boxer ahita aryama. Njye nakuyemo urwo rukanzu, mana we mva nari ndushye nkuramo ikanzu nari nambaye, atanambara kandi agakanzu ko kurarana, nta no kujya dushe duhita turyama. Mu gitondo sasa kwaguye agacuho nyine tu. Ubwo rero mu gitondo nka saa kumi n'imwe nibwo nicuye mbona umugabo aracyasinziriye, nanga kumukangura. Ariko mani numva afite umushyi kwe byahatari, ndavuga uti byanga byakunda nta yindi gahunda ikurikiyeho, ubu ni ukurongorana nakanguka. Nahise mbyuka icyo gihe nyine njye numvaga ibitotsi bisa nk'ibigabanutse, mpita mbyuka ndagenda njya muri dushe, dushe n'ubundi iri mu cyumba cyacu, n'ubundi yariyo dushe nyine tu, mpita njya hepfo muri dushe ndoga umubiri wose, umva nyine urabizi iyo umva nari ndushye ku buryo nyine guhita ndyama ntoza, nawe urabyumva mu gitondo ufite akantu kakokere mu bintu naho harimo akokere k'ibintu ntuzigara k'ibintu, njya muri dushe ndoga mva nimenaho amazi ndiborosa ndavuga uti mana umugabo wanjye ngiye kukimuha, mana yanjye sinzi icyo ndamukorera, nditabaza kuba cyogosheho kujya gukora ubukwe cyogoshe kiba gifite isuku, nditabaza ndacyoza neza maze kwimeza neza, ndongera ndaza n'isigo tuvuta ngaruka mu mashoka, umugabo agisinziriye ndongera niyorosaho gato kugira ngo mbe nshyuha, hashize nk'iminota 30 ubwo 12:00 zari zigeze, umugabo yarakangutse aribyo abona bwakeye nyine nawe aratungurwa byatari, ahita ansoza amakabizo nawe ahita abyuka ajya kure, nyine arambaza ko mbona umeze fresh nyine ndabwira ngo mvuye koga, ahita ambwira ati nanjye reka njye koga, ahita nawe agenda aroga, ariko ubwo mu kujya koga arabyuka agafata eswime na buksa akabijyana muri dushe ku buryo amara koga agahita yihanagura agahita yambara buksa akaza ntumubona igitsina. Umugabo wanjye yavuye koga araza azaho mu cyumba aho nari nicaye, umva amana we ahita asasubira mu mashoka turabanza turyana iminwa, ubu redi ngene numvaga gitangiye kurya, ndamubwira uti sheri niba hari amatsiko mfite ya mbere mfite amatsiko yo kuryamana nawe yo kudukora urukundo njye nawe, arambwira ati ntugire ikibazo ndahari. Icyo gihe ariko nkajya mbona umugabo nta kintu ndi kubona mu ipantaro, na mbere hose byarabaga, ariko icyo gihe ko yabaga yambaye ipantaro igihe kinini ntabwo nabyitagaho, ariko noneho nk'icyo gihe tuvuye koga yari yambaye bogisi, ariko nkajya ndeba muri bogisi nkabona si umuntu nta kantu karahaguruka ntikareguka. Ubwo sasa umugabo twarasomanye, umva turasomana turyana iminwa muri icyo gitondo, turyana iminwa Imana arancyukisha pe, azi kugariza ko turyana iminwa, arangije atangira kunsoma bene hano mu matwi nyine akajya kuzama akarimi, Imana inkazana urumeza, atangira kugenda nyuza akarimi bene hano mu ijosi, kuva twakundana yego bwa mbere nari twari dukoze ibyo bintu, ndavuga uti Imana yanjye ndakeka iki gitondo kigiye kuba nyine kibitangaza. Umugabo yarakomeje ansoma bene hano mu ijosi nyine, none urabona umuntu avuye koga aba afite isuku aba ameze neza, aransoma aramanuka agera ku mabere, ubwo yari yangaramishije ku buriri we yonamye acyambaye boxside, ariko ngewe ni nambaye n'ubundi akanuze ko kurarana, ariko ko n'ubundi kameze nk'ubusa kuko n'ubundi iyo ndyamye ngaramye amabere avamo n'ubundi akigira hanze ibintu byo reka sinakubwira. Ubwo umugabo rero anyonka amabere, umugabo arangarisa ye anyonka amabere arancyukwisha, amaze kuncyukwisha ndamubwira uti sheri tubikore, ariko nkabona ntabwo ari gushyukwa, urumva ndaguma ndagarama ngewe nashize. Umugabo ubwo arakomeza anyonka amabere afata imokara zinyonyoza arayakandagira ate, arangije no urabona hari ukuntu ufata ururimi, yakoresheje ururimi rwe angariza akagera umanura kunda kakoza ku mukondo, ubwo nyine yari yamaze kunkuramo agakanzu yarankarishije agera ku bintu nyine nk'uko uzi uhera ku mutwe ukamanuka agera ku bintu, amaze kugera ku bintu abiha akabizo nyine hano gutya inyuma agenda bisoma abarantazuye umuhungu w'abandi. Umugabo wanjye amaze kuntazura ashyizemo ururimi dore ibintu biryoha mu buzima mani, bero nabibonaga muri filime bari batarabinkorera, umugabo yakojejemo ururimi urumva, noneho we nta nubwo yahereye urabona ari ukuntu ubanza ugasasira ibintu ugahera ari inyuma kuri rugongo wenda we yajya aragitaza urafata amaboko abiri aracyasamura ahita ashyira mu rurimi, Imana arahakomba njya muri modo pe kiranijya agitinda amageze ahashyiramo intoki ngeze aho ndamubwira uti sheri mbabarira ndapfuye mbabarira tubikore. umugabo yarambwiye ati mbino ndumva ari byo biryoshye ndamubwira gute ari byo biryoshye se nagushaka kurongora umugore wawe vayo mfite amatsiko ariko umugabo atarashyukwa ngeze ndavuga se umugabo adashyukwa nahise neguka sheri njya kumanura box ngiye kuyimanura nawe arayifata ndavuga se sheri rite nagushaka kuturongorana nagure muri modo arambwira ati sheri wabaye uretse nabanza akagukorera bino kari byo nkunda narongeye ndagarama umugabo wanjye arakomeza akoresha ururimi yarakomeza bigeze aho numva kirandiye rwose cyane numva ndi hafi kurangiza yibaza isubu ndarangiza atandongoye ndamuga sheri ntabwo byakunda niho naregutse ubwo naregutse nanone nshaka gufata boxe ngo nyimanure abayambonye aransunika nsubiza ku buriri narambwira ati rero sheri ka nkubwire njyewe uri kwanga kutubikora nimara kurangiza nkakwima birakureba arambwira uti yaba wari urangije urumva ngiye sinamenye impamvu umugabo yarakomeje akoresha ururimi ashyiramo intoki mani kiratoha kiratoha ni nkubwiye nyine ngo kiratoha cyaratose hahandi nyine umugabo akireba akabona ko cyashyutswe pe ariko nkibaza kubera iki umugabo wanjye adashaka kundongora kubera iki we atari gushyukwa ubwo umugabo rero twarakomeje tugira gutyo akomeza arandongoza intoki umva umbaza uko byagize nagiye kubona muri amazi atangiye gutaruka dukeya mbona atangiye gutaruka umva umugabo aragikomba ye akajya kubura ururimi bene hariya nyine reba hariya umunwa wacyo utangirira umugabo yakubagaho ururimi ariko azamura hejuru kuri rugongo ariko ari no gushyiramo intoki mani dore na ngo kiravuga dore ngo kiraseka dore ngo kiravuga yaragiye kumbisa ugira ngo arimo barakirongora ku buryo umuntu uri nk'inyuma ari kubumva yari ujya agira ngo ndi kurongora ku mani byaranryoheye pe ntabwo nakubeshye byaranryoheye ngeze aho mvuza induru mana we ndaryoherwa ngiye kumva numva ngiye kurangiza umugabo ndambwira uti sheri wambabariye ko ngiye kurangiza arambwira uti warangije ari uwakohojeje mani nashidutse ngagaye nitamufata muzingira noneho uroni umugore ari kurangiza nyine hafite ukuntu abana nahise muzingira mu maguru ubundi mfata umutwe mutsindagira mu gitsina mani ndarangiza maze kurangiza umugabo mbona arishimye ariko nguma kurunguruka ku ipantaro mbona ntiyashyutswe ndavuga se sheri kubera iki arambwira uti be uti ndumva mu mubiri ntameze neza ariko nzagusobanurira ejo uramutse ugiye gukorera abashyitsi ntabwo twabitinzeho nahise mbyuka ndongera njya koga umugabo wanjye nawe mu kanya arongera ajya koga yoga mu maso arongera ariborosa akaraba intoki ariko njye narongeye noga umubiri maze koga turambara ndasasa ariko numva sinoje nguma kwibaza impamvu umugabo wanjye yanze ko turyamana ntarabona imboro ye kuva ndumirwa ubwo twagiye tujya kwakira abashyitsi birarangira nyine twagiye tujya kubasuhuza tunabasezerera bamwe na bamwe kuko batashye mu gitondo benshi turabasezerera bamwe na bamwe bigeze nka 8:00 ntumveshe umushyo nyinshi sinzi ukuntu nagiye kuri toilette ngiye kunyara nyine iyo maze kunyara mpita nitawaza maze kunyara mfata amazi ndacyoza mani nyikiri ku cyoza mpita nibuka ibintu umugabo yankoreye nimugoroba nibuka yuko atanandongoye numva mise cyuko byatari numva ndashyutswe ndavuga uti umugabo wanjye naza agiye kundongora ibintabyo nyine urabona iyo ukibana n'umuntu bumva mwanabikora kenshi warangiza kenshi nahise njya kumureba ubwo nahise njya kumureba abantu bayicaye nyine muri saro urumva abashyitsi benshi bari bamaze gutaha nyine ndamubwira sheri bite aransubiza nyine ni byiza ndambwira tugende mu cyumba nkubwire wowe ntiyaketse icyo mushakira yarahagurutse araza tujya mu cyumba tugeze mu cyumba bitamuhobera ndamubwira sheri ndumva gushaka ndumva ameze nabi ubwo umugabo aho ngaho icyo gihe yarabyanze mani yarambwiye uti wambabariye ko numva naniwe basi nimugoroba icyo gihe yaranyangiye aranyima ndihangana ariko nakubeshya ibintu nakoze nyine uwo mwanya nakoze amakosa umugabo amaze kugenda nyine ko hari undi mugabo wari usigaje gutaha umwe bari kuganira uwo mugabo yasubiye nyine hanze uwo mugabo yari yicaye hanze umugabo wanjye asubira hanze bari kuganira naragiye ngufungira icyumba mfata videwo y'abantu baryamana nyine muri telefone ndeba videwo y'abantu baryamana umugabo yonka igitsina cy'umugore mani nari nabikunze nyine to ndayireba ndakinisha mani numvaga mfite umushyo ariko uziye kumara imyaka 2 mani utarongorana utegereje ko haza kurongorana nugera uri kumwe n'umugabo mwamara kubana n'ubundi cyarandiye ndikinisha biranaryohera ariko shabinyago byarananije numvishe naniwe nyuma yaho ubwo birarangira umugabo ntiyamenye ko nabikemuye umaze kwira nimugoroba nibwo namenye ko umugabo wanjye nta gitsina agira twagiye kuryama njyewe nkibaza impamvu umugabo atari kunsaba nkavuga se hari ningi yaba yambonyeho atarasanzwe nziho ubwo twagiye kuryama rero nimugoroba umugabo ambwasha urabizi n'uwambwiye nanjye numvaga nshaka kurongorwa pesi inkoreshye urabizi ibintu wanyemereye wabwika aribwo turakorera rero ndabishaka umugabo atangiye kunkarisa kwa kundi n'undi nijoro yabigenje arongera aracyonka ndamubwira ati shere nanjye ndashaka kuyonka arambwira ati hoya bireke ntabwo ari ngombwa ubwo umwana cyambaye boxa ntarayibona ndamubwira se shere ufite ikihe kibazo njye basi noneho mbwiza ukuri arambwira shere ni ibintu bigoye ndavuga ibiki bigoye se narubwo mu mutima nahise nangira gutekereza none se umugabo wanjye yaba ari ikiremba ubwo sasa kwano byagenze nageze ntya manura ndamucunga mitamanura ipantaro nyine boxa vuba vuba ntimanura umugabo wese yunamye yizamura ubwo cyane nabonye mane reba sonabikubwira gute reba nkuko nshaka kuba mfite intoki wenda enye aka kagatano kagahera ntigakore kakagenda kakabaga kurimbi ko ntigakore umugabo wanjye afite igitsina cyanze gukora kingana n'icy'umwana nyine wenda uwamezi nkatatu mani kakanyoni ubwo rero niyo gashyutswe karakomera ariko nikarengaho kari naramurebye ndamuza shiri byagenze biti nyine naratunguwe nkibibona nahise numva nkubiswe n'inkuba ndavuga uti mana yagira urugo nzarubamo none uru rugo nzarubamo ntarongorwa nicyo kintu cyose kinza mu mutwe umva nahise mvuga uti uyu mugabo nzabana nawe gute ibi bintu bizakunda nahise mva muri modo nahise nshika kime uwo mwanya nahise mbomba ntaranarangiza ndongera mfata kenda ndambara ndamubwira shiri mbabarira mbwiza ukuri byagenze gute arambwira uti imbere hose niyo mpamvu nangaga yuko mbonera igitsina niyo mpamvu nangaga yuko turyamana nuko nguko byagenze mana yanjye Julie umva narabibonye agahinda karanyica ndamubwira sheri wakabaye warabimbwiye birantunguye mba mitana nahinduka nawe urabibona narambwira ati basi reka njyame umva byarandenze hano ikintu kikurenga ukavuga uti ntabwo bishoboka nararyamye ariko iryo joro sinabonye ibitotsi mani ntakubeshye Julie subizi mani nkunda imboro mu buzima pe nkunda imibonano ubwo rero iyo mani kuba narihangana imyaka ibiri yose kwari ukubera yuko nari nzi yuko ntegereje umugabo wanjye baba we nsange nta gitsina agira ubwo ndatekereza ndavuga uti ubwo niyo mpamvu cyagiye yashakaga kunkinisha ngo mpaka ndangize akaba ari nayo mpamvu nishakaga buri gihe tujye tubikora kuriya gusa gushyukwaho karashyukwa pe maybe ko gashobora kuba kanarangiza sasa gusa gushyukwaho karashyukwa pe karanarangiza ariko nyine mani reba esu wese nabikubwira gute mani byarandenze ndavuga pe ntago ari amakosa ye ntago ari we wahisemo gukura gutya ariko yakaba yarabimbwiye kuko simba narabyemeye ko tubana njyewe naje nje kurongorwa mani ntago naje nje kuryama no kuza ngo bajye banyuma mu gitsina mana narabibonye ndababara agahinda karanyica ndatekereza ndavuga uti yego pe umugabo wanjye afite amafaranga none se nihangane njya kuryamana n'undi muntu hanze ngumane nawe nanone nkumva ibyo bintu rwose ntago ari byiza kuko ntago njye nashakaga urugo rumeze gutyo nuze Oliver nawe daherutse kuganira arambwira uti saba divorce ntago wabaho utarongorwa ubwo rero mbabarira ngira inama kubera yuko mani ejo bundi duherutse gukora ibintu nawe ubwiye utari kushira ubundi reka tugerageze uko nyine yarambwiye uti nuko navutse nisanga igitsina cyanjye cyanze gukora nanyoye imiti nasizeho imiti ngo byose gaje gukora ni kimwe ni sajari nkareba ko bakigera kinini ibindi byose naragerageje biranga namubwira reka tugerageze dukora ibintu umugabo yangiye hejuru ishwi biranga yangiye hejuru kahagaze akakujya mu kumbe ikabaga kana ahagaze ahubwo kuko kangana nk'uruhinja sinabibonaga ibaze mbora itanashyuka ntibuze ngo uyibone mu box n'ukuntu uzi box bayigereye umuntu iri imwe ndavuga uti sheri reka twihangane tubikore tugerageze turebe ukuntu bimeze sheri yangiye hejuru numva wapi habe ndavuga uti reka nkwereke gutya nta kintu ndi kumva urumva karazaga kakarangirira hariya mu munwa gutya kuko urumva nimba akantu kangana urwara byenyine kujya hejuru kujya igitsina kinjiremo harimo n'umwanya ucamo mani hagiyemo akantu kandi yinjiye kose kagarukira gutya mu munwa wacyo kataranijira ndavuga uti reka njye hejuru cereragara bapfa kukicaraho nkitsindagira hishwi wapi nake numva gusa shiri no kuri namufasha icyo genda arangiza kuko yarambwiye ati komeza gutyo kajye nyihagurukiramo nkayicara kuko wowe uri kuyicaramo nkapfa no kwicara iyo ntazi ntabwo nayenze niba kare no kujyamo cyangwa atari kujyamo nagumye kukicaraho mbona umugabo arangije pe intanga gutya zifateka ku buryo aratera inda ariko mwibaza ko igitsina cy'umugabo wanjye cyanze gukora niyo mpamvu nurira ngo ngere inama hari imiti basi wabuze twasigaho kigakura mutima ngende mana byanshanze pe kuba naraje kurongorwa ariko kuva twabana nkaba ntararongorwa byanshanze nyine bikubwira byanshanze ubyumve ngayo zero ubuzima bwawe bwose